Hello my guys, ndagushimiye wowe tugiye kubana muri icyo kiganiro gitiye kubana ni Menya Studio. Uyu munsi rero tugiye kuba twarebera hamwe uburyo wakongeramo like zawe zo kuri Facebook zikaza ari nyinshi kandi mu gihe gito. Rero reka dutangire. Turaza kwifashisha application ebyiri. Turaza kwifashisha application ebyiri arizo nuko ngiye kuza nkubwira. Nkwibutsa gukora subscribe, like, comment kugira ngo video yari yose nzayansora kira hanze uzajya wa mbere kuba wayibona. Nta kindi rero katubanze ducekinge account yacu turebe ngo bimeze bite. Urabona hano hashize umunota maje kuyishyiraho, hashize umunota ariko urabona ko nta like nimwe iyifite, ni njye nyine nabaye nayiho. Nta kindi rero account yawe igomba kuba iri public. Icyo ni icya mbere, igomba kuri public. Then kandi tudomo dutatu ukana nanditse share uzureba hano handitse ngo link uyikopiye. Wibuke ino link turayikopiye, harantu turaza kuyikoresha kugira ngo tube twabona like ziraza kujya kuri ya foto. Nta kindi rero turaza tujipa hano Play Store dusacingemo ijambo turaza dushyiremo ijambo bita DJ Like gutya kore search. Urabona ko nge application ibaye irimo, application irimo. Noneho tugiye gushaka iya kabiri. Iya kabiri turajya kuri Chrome, dutegerezeho bifunguke bitewe na connection uraba ufite cyangwa n'uburyo telefone yawe igendamo. Nurangiza uza hano muri search wandikemo yo like. Tumaje application ya mbere twamaje kuyishyira muri telefone, iya kabiri nayo tugiye kuyishyiramo, nayo uze uyishyiremo ariyo yingiye. Okay, then urabona hano bari kukubwira ngo welcome yo like, bakakubwira nyine ko ari free kuri Facebook, kureshwa n'ubuntu. Numara kugera rero kuri no site imeze gutya, urabona hano handitse download app Vision ya Vision ya gatatu 0.8. Then rero tuyikandaho hano ndabona kuri Play Store naho barabaye bayishyiraho, ariko muri no minsi ntayaririho. Okay, urabona ko bahise batujyana Play Store ariho tuyikura. Weho rero nubishobora uraza gukoresha Play Store naho wandikemo yo like irahitiza. Urabona ko nayo nari nyifite, ndabona baraya updatinze kuri Play Store yabaga Chrome gusa. Okay, ubwo twayigezemo. Nkwibutsa ko noneho tugiye gukenera twabanje ubwa mbere dukopiya link, ubwa kabiri dushaka application ebyiri. Tugiye gukoresha n'icyo bita fake account. Umuntu utazi fake account ndaza gufata link ndashyira muri description, araza kumenya uburyo yakora fake account araza gukoresha. Kandi logingemo rero fake account yanjye. Nta kindi ndaloginga nyine nk'ibisanzwe nko loginga mvuge kuri fake account. Ya account ubasha kuba washyiramo hano ku buryo itari bloke, itaraza guteza ikibazo kuri account yawe ugiye kuba wakongerera Facebook like zawe kuri Facebook. Okay, namaje kwilogingamo rero, ubwo igisigaye ngiye kuba nakongera like zanjye. Ndakeka ko hano urabona ko handitse ngo login successful. Urumva ko twamaje kulogingamo fake account yacu. Nta kindi rero urabona handitse ngo like pano. Uno tugiye kuza tugakanda, numara gukandaho urategerezaho akanya gato. None urabona ko bakiri kutubwira ko log successful irimo ikorwa neza. Kwa ubu tugeze ku musozo kuba twayiloginzemo. Ubwo nuvuga ngo ahanga tugiye gupestingamo iki ya link yacu. Ya link twari dufite turayipestingamo. Wibuke ya link twatangiriyeho mbere niyo dupestinzemo, ubwo nyine ni ya indi y'ifoto yacu. Hano ziba uhitemo ibyo bari kukubwira. Urabona ko ari gutubwira ko duhitamo close, urahitamo nyine uhita ukanda submit. Tegerezaho akanya gato, urategerezaho akanya gato wihanganye bitewe na connection yawe cyangwa bitewe na network ufite. Nkwibutsa gukora subscribe, like, comment kugira ngo ataba ari video ya mbere ni ya nyuma ushobora kuba ubonye
weho kanda subscribe, like, comment, noneho tuzajye tubana umunsi ku munsi. Okay, urabona ko successful, urabona ko birangiye ngo like send. Noneho ubwo iyi ni app ya mbere, tugiye kujya kuri app ya kabiri. App ya kabiri twakoresheje, urabona ko ni zino application twashakaga nizo twa download, nizo twashyize muri telefone. Ubwo niyi urayilogingaho, nayo numara kuyinjiraho uhita ukanda hano handitse ngo exchange reaction, ukandeho naho. Okay, naho urahita ugera kuri page ijya kumera nka ya yindi, naho uze upestingemo iki ya link twari dufite. Okay, pastingemo, nurangiza uze hano handitse I'm not robot, wemere nyine ko utari robo. Hano batubajije ko nyine turahitamo, naho byo tubihitemo, then duhite dukanda ki verify. Iyo ubonye ibiri zirangiye izo bagubajije, ukanda verify, ugahita submit, urayikanda ugategerezaho akanya gato. Bitewe nyine nkuko nabikubwiye, nka connection yawe niyo iguha umwanya biraza gutwara. Okay, tegerezeho. Okay, ubu byarangiye rwose. Urabona ko tugiye kujya gucekinga iki Facebook yacu, turebe ngo byagenze bite, bihagaze bite. Urayifungura nk'ibisanzwe nyine, nurangiza uze hano kuri profile yawe, tujye kureba ifoto twashyizeho. Urabona ko hashize iki iminota 8. Hashize iminota 8 turi gukora biriya bintu. Okay, urabona ko like iracyari imwe ni ya yindi yari iriho mbere, kugira ngo byorohe nyine tumenye nk'aba refreshinga. Urashyikura hino like iriho, wongere isubizeho. Urabona ko like ubwo nyine nko twakoze refresh, dise tugira like 58. Dushyiraho ni yacu bite biba 59. Ubwo uko amasaha agenda akora harajya hazaho izindi, ariko nyuma ya biriya izindi nazo zigenda zizaho nyine, weho urongera ugakomeza ugakora biriya like zigenda ziza nyine, baguha iminota yahariya yuhavuye. Urabona ko aba bantu bose ntago turi inshuti, aba bantu bose urumva ko iri application niba ibaduhaye. Rero nta kintu ugomba gukora, kora subscribe. Turi kumwe mu zindi video zikurikira z'ubutaha, turi kumwe. Ciao.